just relax. Kuko hari byinshi bituma ngusarira. Now I am stuck. Ubi wawe sinaharenga. Wakanze stop, screw. Mitamfungira feri wawe. Namikazi wa stylo. Yeah, chuhindura position. Komeza unyemeze. Zanzari profession. Unama fresh. Unura fresh. Hey. Fresh, yeah. Igitangaza indirimbo yitwa Fresh, it's a brand new entry, brand new banger. Niyo ndirimbo tuzanye ku munsi w'ejo wagomba kuba ari kumwe natwe, iyo kiramufata birangira tutabanye nawe, ariko ku munsi wa none turi kumwe nawe. Indirimbo bimeze bite? Indirimbo ni sawa, abantu bari kugenda bayakira neza. Ni indirimbo yo kubyina, ntago ntagarakana ku club banger, club banger. Ubushize twari twasuye Catherine, nayo indirimbo igenda gake gake yo kwiyoroshya, ariko ubu ngubu noneho kwazanye ikintu gikubita. Bruce Melody, umuhanzi urimo kwerekeza umuziki we mu karere k'Iburasirazuba cyane cyane, umuhanzi waturutse he? Cyangwa se kuba usa nkaho urimo gusunikira umuziki we mu karere cyane? Ni ukubiha n'abandi kugira ngo turebe ko byarenga umupaka bigakundwa n'abanyamahanga. Abanyarwanda ni sawa, babye batugaragariza ko ibihangano babyumva banabikunda, ariko turashaka ko n'abanyamahanga bamenya ko mu Rwanda haba umuziki, haba abahanzi. Mu minota mike dufite, Bruce Melody ntabwo ari buze kuducika atatubwiye. Muri uyu mwaka wakozemo indirimbo nyinshi, harimo na Catherine yakunzwe, even Fresh yaje tubwiye ko yakiriwe neza, ariko umuntu ashobora kwibaza, Bruce Melody ni ryari azafata umuhanzi wo hanze wa international bagakorana, cyane ko nawe ari umuhanzi navuga ngo umaze kuzamuka ku rwego rw'igihugu no hanze, hari ibihugu agiye amaze kugenda afata, ariko umuhanzi international collabo ni ryari? Ni mu 2020. Umusibo nk'iminsi nk'icumi cyangwa cumi n'ingahe gahunda izaba yatangiye. Umuhanzi ni wo mu karere cyane hanze y'akarere? Ni uwo muri Afurika. Icyo nzi cyo si umunyamerika, urumva, nta nubwo ari umunyaziya, ni umunyafurika, nta nubwo ari umudage. Uramuteganya cyangwa arahari already? Arahari, ariko ntabwo proje turatangira kuyikoraho. Yes. Okay, the experience you got from East Africa Got Talent, experience wakuye hari hakurya? Ni ntabwo mbona birenze cyane, ni ibisanzwe, kuko nari nigeze no kwitabira Cox Studio, kandi zose mbi ni TV show. Rero nsa nk'ufite experience ihagije kuri ziriya gahunda, nzi uko bigenda guhera bitangiye kugera birangiye. Gusa nishimiye ko n'abanyarwanda barimo, byari ibintu biryoshye, wenda nubwo tutabashije kwegukana uwo mwanya wa mbere. Wibaze ko nashatse guhura n'abanyarwanda bari barimo bakabanyuma, bari abantu bari seri, ahubwo nti byibura mubampe mbasuhuze mbatere kuraje, bari batarapafominga. Barambwira bati abantu bacu bari bizi, barimo gufokasinga ku kazi bagiye gukora. Ariko hari ikintu byakongereye nka fan base, ushobora kuba hari abafana bandi bakuyeyo? Abafana bariyongereye, mbirebera nko kuri social media ukabona hari umuntu waje kubera ko yabonye performance yanjye muri East Africa's Got Talent, ukabona nyine ni ibintu byiza, ni opportunity nziza nakwifuriza n'umuhanzi uwo ari we wese mugenzi wanjye kuri mbiyumva. Umuntu uwo ari we wese nifuriza gutera imbere, namwifuriza kugera hari ahantu. Yesi, abantu bariyongera, hari n'ibindi bintu menya wenda utaruzi, biri tekinike, wenda ntajya hano ngo mvuge imbere y'abantu, ariko hari utuntu dutonda umuntu iyo ageze ahantu, ubutaha yazahura natwo akamenya uko atwitwaramo. Audio ya Fresh yakozwe nande? Yitwa Rantings, ni umunyanigeriya. Video yakozwe na Kenny, ni umutanzaniya, niwe ukoranye na Mahiti yo muri Tanzania. Kenny ndamuzi. Imikoranire y'umu producer ku bujyanye na audio production kuva muri Nigeria, video production kuva muri Tanzania, yose bari mu challenge. Urumva twe tuba dufite ukuntu dusanzwe dukora, njya mu bintu biri technique, sinzi ko bari byumva, ariko reka mfite kubivuga, wenda hari abantu bari bose gutwumva. Hari ukuntu dutangira nyine from scratch, tukavuga ngo kick, iravuga ngo ivuge yonyine, dushyiremo snare, dushyiremo hi, kugeza igihe ikintu gikoretse, we aza abifite, abifite byose, aza yarabikoze. Urumva nk'aho mubwira ibi bintu, ubu ni iby'ibyo wa mugabo,
arambwira ati oya mfata umwanya nkabitunganya nkabikora hanyuma kuri video habaye ikibazo cyo kutumvikana ku bijyanye n'indimi ugasanga indirimbo iri mu kinyarwanda umudirector nyine urayimusobanurira wenda ugasanga nawe ururimi akoresha cyane ni igiswahili kumva ibyongereza nange igiswahili ni hatari urumva sijui urumva ejo ni mapema ugasanga ibintu birakomeye ariko ubyigisha amayeri tugenda twiga amayeri yo gukominika n'uburyo tugiye kubikoramo fresh yakozwe neza ariko ntago ari ku rwego nabishakagaho ndibaza ko rero ku nshuro ya kabiri ninsubirayo nzakora ibintu birenze ibyo nakoze gusa muyirebye mwe ntimwamenya ko bitagenze neza ubutumwa bwa nyuma wenda mbere yuko tuyiransa abantu bakayireba hari ubutumwa wageza ku banyarwanda turi mu minsi mikuru ya noheri n'ubunani ikintu cya mbere bitabire ibitaramo byose ndimo kandi mwishyure abafana bacu mufite amafaranga icya kabiri abari kutwumva mufite akazi mu kambi tubuye gukora akazi hanyuma ikindi muri izi mpera z'umwaka ni byiza turishima ibyo dukora natwe ducuruza ibyishimo turanakwikira tunywa utuntu tujye dutandukanye twifata neza nyamuna mumwe mu rugero mwarabibonye nyine kandi bagereye amahoro mugereye amahoro mwarabibonye ko n'ibyamamare bagira gutya nta miyaga Melody. Yeah. Nta muntu n'umwe basiga inyuma ya muntu Kampala rero mugereye amahoro umuntu ashaka gutekereza mbere yuko tureba indirimbo umuntu ashaka gutekereza ko iyi ndirimbo kujya kuyikorera hanze n'ubushobozi buke bwo mu Rwanda cyangwa ni ukwagura imipaka oya ni ugushakisha mbaho nihiringa nshaka ko biva kuri uru rwego bikagera kuri uru abadirekita bo mu Rwanda nk'uwakoze Katerina ni umunyarwanda odiyo yakozwe na Madebeat bose ni abahanga ahubwo nari ndi gushakisha kugira ngo ndebe ko nakora ikintu cyarenga umupaka w'u Rwanda nice visuals nice production from Nigeria connection to the Tanzania Bruce Melody Itaiwa fresh new banger goodbye